Saha tubwira. Tuciye bugufi, buriya uciye bugufi baranabikubabarira. Ntacyo, reka tubikore. Buriya Fashion, reka nkubwire. Yes, Fabrice. Wari uzi ko niyo uciye bugufi nabyo bigabanya igihano? Tutekereze, buriya hari igihe araza akatubabarira. Buriya Fabrice, reka nkubwire, tega ntabwo muzi we. Dutegereze. Buriya rero reka dutegereze, ariko ubonye ukuntu agiye kutwohereza hano, akatwaka inifomu, akaduha imyenda twazanye, ariko twari dusaziyemo, ariko tumazemo imyaka ingahera. Iyo 50 narayibariye. Nawe ndetse ntitunasaza. Hako se reka twibaze n'akandi kantu: kwa dusoza mu zindi mfungwa akatuzana hano, waba uri gukeka ari iki yatuzaniye hara? Aho ntabwo agiye kuturekura? Akurekura? Ukeka ko hano yakuzanye yishe gutya ari mayoneze agiye kukubaza? Nta n'agasasu bashobora kudukozamo aha ngaha, bashobora kuduha agasasu. Ngo uvuze ngo akantu k'isa njyewe aho kugira ngo njyandasira yandasa ngenda njyewe. Ariko uri kumva ukuntu muri taje hejuru bari kudusakurizara gusa ari amaradiyo, bakeka ko bari mu rusengero. Ariko Fabri, ino taje ubundi bari gucira indirimbo z'Imana za hano ni mu rusengero. Reka dukurikize ibyo Tayiga yatubwiye, aze dusanga aho yatushyize. Dutegereze Tayiga. Tayiga uri ndamuzi. Tayiga imyaka 50 tumaranye nturamumenye ko? Tayiga se iyo umubonye amaso yawe ntahita mukwibwiramo. Reka dutegereze aze. Ko biragaragara umuntu wese yamumenye. Fashion. Yes, Fabrice. Nureba aba ari ukuturekura nazagera mu cyaro, ibintu byose leta mbihindura, abantu nkabeka ko itaha. Niko sha ibyo byanyu ni byiza. Ko mwateze ibitambaro se nk'abagore? Wagira ngo turaduhara n'agatwe ko kamenaguritse, siyo mpamvu nambaye ishati nkayitegamo fandi. Ese uruhara nyine n'agasuku, ako n'agasuku. Isuku none izuba mwadushyiraga ku zuba tukumva umutwe uramenetse n'ubu ngubu do. Mbasha agatebe sha. Ntabwo nzongera kurinywa. Ntabwo nzongera kunywa itabi. Umva rero shahu rero, sibyo? Yego. Buriya ni ukuvuga ngo twasanze mwaritwaye neza, igaga imyaka 50 mumazemo ni myinshi. Umuntu yagakwiye kubarekura, ariko bivuze ngo mugiye mukora amakosa mwisubiyeho. Yego. Aho sinzi ikivuze ngo hoya. Afande, kwibeshya. Kwibeshya hoya sha, cyangwa ubwo muri make cyangwa ntabwo wisubiye? Cyane nisubiyeho rwose. Niyo njya guhura namwe. Yego afande, turi kukumva. Twaje za maneko. Njya guhura namwe ni burundu. Uri kubyumva? Nabyumvishije. Ntabwo ajya kina. Bo, sawa rero. Mujye mutahe. Yego, afande urakoze. Ntabwo tuzongera kunywa ibiyobyabwenge n'ibitabi. Reka pfa nabi. Ntabwo tuzongera, ahubwo nituragera afande kugira ngo tugusezeranye. Ntabwo abayobozi bazongera kuvunika, tujya tubyikorera. Dukubite abantu banywa itabi, ntabwo abayobozi bazanye muri inshingano zo kwirwa biruka ku bantu banywa itabi. Twabivuyemo, twabonye ibibi byaryo, ni bibi rwose. Tugiye kubakira natwe tubafashe kubikora. Nzabyemera mbibonye. Yes. Nzabyemera mbibonye, niba ushize mwarambeshye. Uzadushimira. Bo, sara mutahe. Yego, urakoze cyane afande. Mutahe. Urakoze cyane. Imana kandi muva.